Azajya gusarura inanasi zamuze, ubu n'ubundi ziraza. Ariko Gigi, Gigi, urame ko twagisinze. Ibi ni ibiki? Umupira ni uwanjye ako gace. Wasokuru warihinduye. Mfite imbeho. Ni akazi kawe, uzabwire akugurira ibyawe. Nzajya kukurega. Uzabwire se akugurira ibyawe, mana uvana. Akazi kawe. Avanamo. Uramvuniye. Sinzi, urabona ukuntu ikote ryawe cyaryanjije. Ndetse ibi ni ibiki? Icyo gisanzwe twese yakuguriye se. Akazi kawe, jya ukomeza ushyire ku nkeke. Ubu ntabwo warinukije. Icyo gikote cya kirimo inda. Menta. Kirimo ibinda byinshi. Gabanya akanone sha. Za nda za mukecuru zose zagiye. Guzi. Akazi kakirwa n'ibinda byinshi. Ah, kuba umpaye ikote ryanjye ni kimwe. Uzi ikinzanye? Ibiki? Ndashaka kukubaza ngo ya sangire ifirata byara mu nzu, ninde wakubwiye ngo uyikuremo? Tuzajya gusarura inanasi za muzehe. Nagiye kwa Shariro nsanga batetse ubugari, nsaba amazi yo kunywa, bankubita umwuka mu mutwe. Sintinya icyuma, sintinya kubaga, mbava n'umuzungu, mbava n'isuzana, abana ni ababirigi, kirisase kirisase abahigu. Ubu zareze. Njye nakubajije ngo Ako gace. Gabanya amagambo. 2000. Umva, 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 oroshya, umva, oroshya, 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 oroshya. Nakubajije ngo ya boro yacukuriye umwobo mu nzu nyataba, ninde muntu wayikuyemo? Muzehe yari ari gucukura, yari aracukura nk'umuzimu. Ibyo ngo yabikuye. Aka ni ka kantu kacu kari hehe? Kaka ni tuba turi. Kahise kari hehe? Kari hehe? Atara mu ikote. Ni akantu kacu. Nakubwiye ngo sobanurira impamvu njyewe nza ni boro, nzi ko nzakwamo ibiceri zanjye, wangiza ukarinywa amazi. Gute papa aducukurira ibintu akajya kubicuruza? Reba uburyo yari yacukura inzu, nkamwihorera, nkamufotora, nkamwihorera, nkamureka. Ibyo arayicukura ajya ngo yari kujya ikuzimu, sinzi ibyo. Mani. Papa sinajya ikuzimu. Umva, gabanya izo kanuni zawe, aya, gabanyaho kanuni zawe. Yari ari gucukura inzu. Ikintu byo nkusaba ni kimwe, sibyo? Nkeneye iboro yanjye. Papa yabitwaye, nabonye avuye igicuku. Kiriya gisaza ndamufatanya kandi njye niho. Urusaza ruri kuduca inyuma. Ndabica, tubyumvikaneho. Ni wowe ubiziho kari kari, nta wundi muntu uhazi, sibyo? Jiji, Jiji, siko bimeze? Si wowe muntu uzi ahantu kaba? Muzehe yabicukuye. Oya, ni wowe wamurangiye. Ndabishaka jacket. Yari ayacukura inzu yose. Nomeza amafaranga mwacuruje rero. Ndabizi se, ubibaze se, azajya aracukura ibintu twirirwa dukobokera. Ngo mani, umva. Narangiza nyine, umva dutashe nyine, umva nyine, umva nyine. Ndabiye. Umva nyine, wakisinze wa muhungu w'umusitari naza aje gufata amafaranga ye, ndayakura he? Papa turamumanika. Uzongere guhura ejo mukadutaha. Natwe reka dutahe, burije, mama ataza kudukubita. Ndagusiga se wowe. Urumogi yacuruje. Ntabwo dukoresha icyitwa urumogi. Ni amagambo y'iwanyu. Nkeneye bure yanjye njye nabi. Numva nyine wagisize. Ngo sinabirepotinze. Reba hano. Reba. Sinabirepotinze. Nakubwiye ngo sibyo? Ese ubundi iyi nkweto yikuye ntabwo nayikuremo kwanza, vanamo. Iyi ni inkweto yo mu bukwe. Aya, vanamo. Mbabarira. Vanamo wakize. Kane gace ndajya kukureka. Vanamo, vanamo inkweto izi ngizi, ndaziheraho nkuramo ya bure, vanamo. Akayira kajya kurwina. Kajya ugiye gumanura, vanamo sha. Turashimira uwarutaye. Ikintu cya mbere donari izi ngizi nibamo 1000 ndahera. Baduhe 200. Ndayaguha se nyine gaya bure y'abandi nyine yose ndayigurira, nabi naguhaho. Ngaho mbwira rero, umva se nyine, umva se nyine, umva nyine, nkeneye noneho ikindi kintu, umvise? Umvise? Umva kintu bari, umva mani Jiji, umva ariko, umva. Sha Senti, twatinze pe, mama ari buze kudukubita, ahubwo dutahe. Ahubwo sha twatinze, twasaba se mu magabo tukazajya gusura Uncle Gisenyi. Uzi ko ari byo da, ahubwo twihute. Dutahe, ahubwo tubimubwiye turabona twemewe. Umva. Kari gukora. Nubura, umva se nyine, wowe na so nimubura amafaranga yo kunyishyura ya gure y'abandi, mugurishe isambu yanyu. Uri kubyumva Jiji? Isambu yanyu iragendera. Gashima akantu kanjye. Aya isambu iragenda. Ibyo Umva genda ikindi umubwire kintu. Umuyaga. Umva ikindi kintu. Ntabwo nkumva, bazuma akantu kanjye. Nyumvire aho, nyumvire. Umva urumogi rwanjye wadushyize ku rumogi, none utangiye kujya Aho, nyumvire. Ujye Wowe na so usibye mwitwebera ntibihagije. Ndajya kuri polisi. Ahubwo umva nkubwire, umva njye nkubwire, umva nyine Jiji, ava kizungu, umva ukuntu bimeze, umva ukuntu bimeze, umva ukuntu bimeze, umva nyine. Afande Muhoza. Hano ibi bya Muhoza ubyigumanire, kuko Muhoza na Paul. Uriya. Jya ugabanya ubugoryi mani. Uriya si umuyobozi w'isibo. Wowe nimba unywa ibintu bitabashije, bajya ubireka. Uriya si wa mudamu uyobora isibo, arareba nk'ifi. Umva nyine nkubwire mani, umva nyine mani, umva se nyine, umva nyine, umva nyine mani, umva Jiji, umva ariko, umva ariko, aya umva rero, nyumva ibyo ngibyo by'umanira nawe, ntabwo kimwe agakisha amafaranga ya bure y'abandi, wumvise? Umva nyine, umva, ngaho rero ugira inama y'ikintu tugiye gukora Kugaca nibutse akantu ni ukuri. Ngaho, ariko kanyibutsa wabyibuka utagira, kanyibutsa ukuntu ndibona amafaranga y'abandi. Papa yacukuye, araza kuzadutwikira amagira ngo turebera. Umva njye nkubwire, sibyo? Umva nkugire inama, ikintu tugiye kugaza amafaranga y'abandi, kuko rwose ari nk'uwabikoze ubona. Umva nyine, umva kizungu, umva nyine, umutekano ibyo byigumane. Ameze nk'ifi. Mani, bya kanuza abazugwanira mani. Zamani nagendaga nyagera, ijana nagendaga nyagera, aramutse nsigaye byaba igihombo asetswa n'umucyo. Ese muvuye none mwahoze? Mwari mwagiye gukina ku buryo mushyitsi izi saha mutari mwataha? Umva ukuntu kanuni tujye kugenda rero sasa ubu ngubu. Ndangira ahantu haba ibitoki mu makaritsiye hose, tujye kubitema, niko bimeze. Tujye kwa mujyanama, tujye kwiba imbaraga. Uzi Imbaraga hari ziraryoha. abaho ibitoki bingahe? Imbaraga 220 na 21. Aho ni ahambere, ahandi ni hehe? Tujye no kwa Si wowe umenyereye ahantu haba ibitoki? Tujya kwiba ibyo kwa Munderere. Haba ibitoki byeze. Habaye indaya mu ijuru. Ubwo tubonye ingo ebyiri, sibyo? Dukeneye sasa rero abandi bazadutwaza kujya Tujya kwiba inanasi za papa, ubundi zareze. Kera bisa. Cyari kiducukurira urumogi. Rega nuhamurangiye none utangiye kuza ubwo buzongwe mani. Mva mani Jiji, mva njye nkubwire, sibyo? Njye sinzi yose tuzanywa iki. Biramva rero, tumaze kumenya ahantu tubuze gukura ibyo kuzagaruza bure z'abandi, sibyo? Si ubyemera? Mu kanya turi buze tubanze tujye kuvura. Mva amasaha yo kwibera meza y'ibitoki: tugomba kugenda saa 5 z'ijoro, saa 10 tukaba twamaze kuryama twebwe. Urabyemera, ntubyemera? Saa ngahe Jiji? Mva Ndetse ndakonje. Ariko ako kaguru kanyu sinkashaka pe. Niko abantu murazerera mugasiza isaha, muzi ko ari njyewe uri mu rugo njyenyine. Mumfashe dutoranye ibishyimbo duteke. Ese mwari mwagiye he none? Mwari muri gukinira he? Ku muhanda. Cyakoze umvise uko wemeye ko turi bujyane kwiba ibitoki byose. Reka tujye kwiba ibitoki. Turajyayo mu kanya tugiye kubanza kujya Tuzanywa kuvugwa. urwara, tuzanywa agashyushyu. Ibyo by'agashyura byigumanire, wumvise? Umva nyine, ibyo by'agashyura byigumanire. Mukambani. Nkeneye amafaranga ya wa mugabo wambaye ya burezi umara umusitari. Nasiki. None wowe saa 10, umva se, saa 10, umva nyine, tugiye gushaka umuntu ugura ibitoki kuko twamaze kubona aho biri, sibyo? Ngaho ndagira ngo tujye gucukura inzu. Kwiba. Tujye gucukura inzu. Turajya ku Umva nyine, wa kizungu, ambara mu kanya turajya kuna kuvumba kuko numvishe ufite wamaze gukomereka mu bwonko. Ikintu tugiye gukora ni kimwe, sibyo? Inkweto ko itari kujyamo neza, gacuzura zikataguye, ntabwo zikiri kunkwira. Gacunga ati inkweto. Ari gucomekamo. Akazi kawe. Comekamo nimba ari uko nguko. Byanze kunkwira. Si uko nguko ubishaka? Yego, byanze kunkwira. Ariko nanjye ahantu turi bujye gucukura inzu tujya ngo tubonemo ibishyimbo. Twajya kwiba ibitoki. Ni n'udushyimbo, sibyo? Ni kwa mbere. Twajya kwa Beresi. Kwa Bereside. Umva rero, ikindi kintu rero, sibyo? Iyo abantu bajya gucukura inzu batwara ferabeto, turayigira. Tureba. Tujya kukubwira ngo umva nyine. Kariya gasasi. Njye nakubwiye ngo Gafite inkoresho. Ko jya ubiva mani. Karimo gaca kakubwira akantu, kakubwira akantu kagira gutya. Ese mani jiji. Agasazi. Mva kintu. Tikura. Simva mani, so jya unyumva ariko. Tikura, tikura. Kandi bavuga ngo ni kanyazi mani, wanyumva ariko. Kari kujya. Umva nyine mubwire jiji, umva nyine, umva mubwire akantu, sibyo? Umva nyine, imishinga twize yose se yarangiye? Kari kujya. Ari ikintu. Reba ibi birori ino ni bunani. Ni Wowe bunani. mani. Ni bunani ya nyayo. Kari kujya iwe. Umva mani. Cya kintu ni iki? Se wanyumva ariko. Nawe ntabwo ufite uruntu rungana kuriya. Njye nakubwiye ngo Agasazi ubwo se nyine. karaturumbutse. Njye nakubwiye ngo, sibyo? Yego, ndakumva. Sibyo? Twakomeza kwiseza hamwe n'abandi bana. Birangije bituma murara mu muhanda, nta no gutaha ngo muze munogere ibintu mukora mu rugo. Ubu nta n'isoni uba ufite nawe mukuru, nta no kuza ngo ubwire umwana ngo dutahe, hari ibyo twasize tudakoze, tubanze tubikore. Ahubwo mama, hari akantu ushaka kugusaba. Tuzi ko dushaka kujya gusura aunty Gisenyi. Niko turi mu biruhuko. Dushaka kujya kumusura. Ehe, si ibyo bintu ko nabyumva neza ra. Murumva mushaka kujya i Gisenyi? Naribi nyine, ndaza kubanza mubahe mumuvugishe. Njye nta mafaranga nifitiye nabemerera kubaha tike mugende, nta kibazo. Ubwo natayibaha nyine muhamara, kuko njye nta mafaranga nifitiye. Nta kibazo. Kanuni wa. Karimo kakantu twasizemo tuvuye kureba hasi. Akora barasiswe wakiguriye mani. Ako kantu twajyanye kuri. Muzehe ako reka tukamwuguza we. Uze agera aratwikiriye atazamanika. Arasa ka kantu kanyese se simwakibye Niko mugenzi wawe bana ntabagize. Urumva nabariye amashuri, ishuri mugezamo, urumva. Imirima nabahaye, ibibanza, muranga kugira ngo mutere imbere. Uretse gatoya. Sinagombye kuba umusaza ari mwebwe ari mwebwe. Ese bundi ibyo wagabanya amagambo menshi, wakintu umuntu akabanza akitwa mukuru. Muzatuguhe. Amanuza masibo, ibyanyu masibo arabizi, polisi ikibazo cyanjye kiriyo. Ndikumva najya mu rusengero. Simwayihinze amaduka yanjye, mwaramumbeze. Iyo ni indirimbo. Imyaka ndayiga mukagurisha. Papa. Ase ubundi aha muranyibukije. Papa. Ase vieux, umva nyine, vieux, gabanya, ava, gabanya izo renge zawe. Nkubaze, iboro yanjye wakuye mu nzu wayikuye he? Nta boro wakuye mu nzu wayijyanye ahagana he ahandi? Njyewe umwana, njyewe umugabo w'umwisilamu. Jiji, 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 si wambwiraga yuko kino gisaza cyantwara ya boro, cyantwara ya boro? Mubwira mwabana, murananiye, asigaye ni ukubareka kuri polisi bakabafunga, bakabakatira, mukazakazana umunyururu. Ikibugu ni ugufunga. Agahinda kanyu, agahinda kanyu. Iyo niyo ndirimbo nshyashya basohoye? Umva nyine gato nkubaze, baba bafite barimo hip hop, ubu niyo ndirimbo basohoye? Ubuki za hip hop, ubwo hip hop ubwo ni iki kandi? Ariko vieux, ngwino tukwereke. Ndabyanze. Ngwino tugutemo. Ndabyanze. Waje tukagutamo. Ndabyanze, ndabyanze, ndabyanze. Ubwo byasigaye ari iniga nawe yakwita. Ndabyanze. Mwarananiye, mwabaye ibirara, ngo ngango mugenda n'ibyuma, mukagendana Turambaza. Urumogi. Zamuka. Neza, bundi nta mugabo w'umwaka. Ese vieux, ejo bundi nakunda namunanye n'ikibyeyi uzi cyangwa nagaye. Ejo bundi. Uzasigaye. Ejo bundi nta mugabo mwateze mukagambura isakosi irimo amafaranga, amafaranga mukajya kuyanywera. Aho vieux, ngwino, nanjye murase, nanjye mvuye murase, nanjye mvuye murase. Yarwaye mu mutwe, yasinze. Njyewe agahinda kanyu. Yasinze. Njyewe n'ababyaye muri abahungu babiri, nzabwira polisi ibakata imyaka 30. Bazajya kuri polisi. Ni imyaka y'ubuginga. Umusaza yarasaze. Imyaka y'ubuginga muzayimaremo. Njya kumva bonani. Bonani. Ndi kumva ameze neza. Ese ubundi rata vieux, nihe hantu twakora, ahantu twatera kaci nimugoroba? Papa, ngwino nkubwire. Ngwino nkongorere. Kabisa, wa mwana wanjye, uko nakubyaye niko ari wewe imfura yanjye, wazagiye mu gakiza, pasiteri akagusengera. Aha hano vieux, ntabwo ubizi, muri gang nabaye na pasiteri. Umva nyine vieux, wakintu no muri gang nabaye pasiteri, nanjye namuta musengera tu. Pe uyu ugasenga, ukareka ibiyobyabwenge, ukareka itabi n'ukuntu muri abasore. Inkoni. Cya gisaza mani, umva nyine Jiji, umva nyine cya gisaza mani. Cyokora mw'abana banjye, nimwigejeho nigejeje, nabarihiriye amashuri ngo mwige. Kwiga birabananiye, nimbaha imirima nimuhinge neza, imirima nimwayihinga cyane mwi. Iyo wagurishije ni mike, se uvuga ngo turayimaze tuyitwara natwe? Njyewe nagurishije imirima ari ukubarihiriraga amashuri ngo mwige. Wa mungu wa nose, mungu wa mujyanama we ageze he? Kagiye kwiga amashuri, ntabwo yize kaminuza, ah cyo kabageje kugira. Uwo muhungu we. Ah, vieux, aho ugeze aya. Yumviye ababyeyi, ariga, arangiza kaminuza. Nawe rero- Nawe mwebwe kugira ngo mwige, mwigire mu Vieux, gabanya amagambo mani, gabanya amagambo mani. Mwagiye mu Izo itabi, murajoro munywa, mukaza muzinga, mukakinga. Kuri bonane wakiriye kuko yageze. Ase vieux. Ngeze bundi. Bonane, bonane. Ejo bundi wowe butumuri ntiwanyingurire saa 8 z'ijoro uvuye muri kabari, wowe. Cyaba butunyure. Ni wowe budunyuri. Cyaba butunyure, nibwo nzanakica njyewe. Niko. Nzanakica. Wowe kabudunyuri kuko. Ase vieux, aho vieux, reba ariko, reba ariko, reba ariko ukuboko, reba ariko, reba se nyine, dore udo ukuboko n'umuteja, ukuboko kwabaye umuteja, nta bya butunyuri, twarabyibushye. Ni kurya ntabwo mukijya, ahubwo ijya ni muri kabari, ni mu mayoga. Ayo vieux, gabanya, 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 gabanya. Kandi vieux. Akaboro kanjye warabijugunye. Inde. Ninakabona we n'iki gihugu cyawe, none uzanabica, none bivuge, none nzanabica, none nzanabica. Ejo bundi, Jeje. Twerwa ejo bundi nzakubwira. Ni wowe na wowe. Polisi itarangiye izabafunge mumare imyaka 30. Igera kweva mbere y'akazaza ubundi. Ariko se- Sonde vie. Umva, umva, umva. Waririmbye iyi, waririmbye iyi. Ibyo bintu ni ibiki? Ibyo bintu ni ibiki? Ibyo bintu ni ibiki? Sonde vie, haguruka ngo. Wabikubita ndetse niko, ariko sha, niko sha, niko sha, wa mwana wanjye we. Aka kaboro urakareba, aka kaboro urakareba utaye. Gabanya nyine aya magambo, aka kaboro utaye. Umva rero, umva rero. Umva nkubwire rero vie. Ibyo bintu, iyi nzu ntabwo uyiraramo nawe. Ibyo bintu, ubwo ibyo birarangiye. bintu nibabigufungira ngo umare imyaka 30 do warayi wakibaru. Nanjye wallahi wagenga inzu yanjye. Nzaba ndimbwa, nzaba Nanjye ndimbwa. ntuyiraramo, ninduke dore. Kwiri kukubwira ngo Ako kaboro. Ni abana, abana nabyaye ngo bananire. Uzakana taye. Abana nabyaye bananire. Iyi nzu ntabwo ari buyiraremo, uguma aho hanze nawe. Muguki mukanyirukana iwanyu mw'abana mwe, mukanyirukana iwanyu mw'abana mwe, mukanyirukana iwanyu usanga umwanya unazinga mwe.